dukomeje gusoma mu gitabo amagambo igihumbi yagufasha gusigasira ubugingo bwawe uko nakijijwe mu kwizera. Mbere na mbere nkuko bisanzwe, niba nta kuri kuri muri weho ntabwo uzabona Imana. Kunda ukuri, shaka ukuri, sangiza abandi ukuri, umunyakuri ku bwawe, wigorore nawe ubwawe, ubone wigorore n'Imana. Icyo nkwifuza. Turebere amwe mu magambo mvana mu gitabo nanditse ngenda nsangiza abantu kugira ngo abe yagukomeza, aguhe ibyiringiro nk'uko yanjye aya magambo yafashije akankomeza akanyuza mu bintu nanyuragamo uyu munsi nkabashima. Iyo ukomeje kugenda ushaka kumva Imana ukamenya Imana ubwawe kubera ko ubisoma mu ijambo ry'Imana, ubona ko idini ntacyo rimaze, nta gaciro, kubera ko ibyo wabwiwe n'ibyo wisomeye ugenda umenya weretswe n'Imana bihabanye n'ibyo bintu wabwiwe. None ubwo ugenda urushaho gushaka Imana ubwawe, usoma ijambo ry'Imana ukaryumva ubwawe, rya dini watojwe, rya dini wabwiwe, bibona ko ari ibintu by'imigenzo n'imico. Uragira uti gute? Idini ku Imana ni gute ibona idini? Idini ni imico n'imigenzo yamizwe bunguri n'abantu bayishyira mu mitwe yabo, barayimenya, none bakagenda bayihererekana kuva ku gisekuru kugeza ku gisekuru, igisekuru n'igisekuru. Ni imigenzo za gakondo, niko Imana ibibona. Kubw'ibyo rero, iyo wisoma ijambo ubwawe ukuzura mu ijambo, ukaba mu ijambo, uhora mu ijambo umunsi n'amanywa, niba ubona ko rya dini ibyo ryakubwiye bihabanye n'iby'Imana ishaka, nuko Imana ishaka ko ikurikira mu mwuka no mu kuri. Turebe rero, hari kuzura umwuka ugakurikiza inzira z'Imana. Ni iki bisaba? Ugomba kuvuga mu bushya, ukakira agakiza, kuko iyo wakira agakiza Imana ikugira ubuntu ukabona agakiza, nibwo uzura wa mwuka w'Imana, kubera ko umutima wawe uba uzi neza ko ugomba gukurikiza inzira z'Imana. Noneho wasoma ijambo ari byo buzima bundi bwacu, bikagukomeza kuguma muri weho, ukagira umwuka usabane n'Imana. Niba kwakira agakiza rero, nandika kino gitabo, naribajije nti abantu ibyo babonesha amaso, barareba, bakumva, bakavuga. Hari ibyo bita ngo umuntu byamuyobeye, ari mu bibazo, araguye, bagaseka, bagakwera. None naribajije nti nukubera iki abantu bishimira ibibazo, ibizazane bya mugenzi wabo, aho kugira ngo bamubwire ati komera, tuje amaboko, turakwihanganishije, ahubwo bagakwena, bagaseka, bakavuga, bagakuza n'ibintu. Ibyo narabyibajije. Noneho ndabigereranya nuko iyo umuntu amerewe neza, hahandi yarari havuye ameze neza, ntabwo yishima, babibwirane, nk'uko bavugaga ngo waguye, uri mu bibazo. Noneho iyo wakiriye agakiza, kuki isi itabyishima? Biranditse muri Bibiliya ko ab'isi irabamenya, ab'Imana nayo irabamenya. Kubw'iyo mpamvu rero, igisubizo naje kubona ni iki? Nuko mu maso y'isi abantu benshi bari mu isi, ntabwo bafashe umwanya wo kwisomera ijambo ngo baryumve, ibintu byose babibonera mu isi. Noneho wenda mu isi waba uri mu bibazo, bakumva ko yasi barimo na bya bibazo urimo birangiye, bagahita bafunga kesi, bakavuga bati birarangiye. Ariko abantu ntabwo bibuka cyangwa bamenye ko hejuru y'ibyo byose hari Imana. Hari Imana ikiza,
Imana ivana abantu muri bya bibazo ikabakuramo, ikabambutsa, ikaboza, ikabagira bashya, ahubwo barashashagirana, noneho bya bibazo bikinogera. Niyo mpamvu iyo babonye ibitangaza Imana ikoze bagira ipfunwe ryo kugaruka kuri babandi basekaga, kuko baba batumva ibitangaza Imana ikoze. Kubw'iyo mpamvu rero, niba umuntu ahuye n'ibibazo by'isi, bimusongera mu isi, ahubwo reba Imana icyo iri gukora, isomo iri gutanga ku buzima bw'uwo muntu, kuko ejo n'ejo bundi izamwoza isharagirane. Noneho we wamusekaga ugira ipfunwe ryo kuba wagira icyo umuvugisha, kuko Imana ivanye mu isi ikakoza, ikaguha agakiza, urashashagirana. Iri ni ihame, ubihakana hari ingero nyinshi z'abantu Imana yagiye ikiza bareberaho. Ahubwo rero wihakana agakiza k'umuntu, cyangwa se wifuriza umuntu nabi, cyangwa se useka umuntu ngo araguye mu isi, menya ko Imana ifite inzira igihumbi ikirizamo abayo. Kubw'ibyo ahubwo nakubwira nti wihinyuza agakiza, gashakishe, wuzure umwuka, ube mu ijambo, umenye Imana, kuko iby'Imana ibikoze bitangaza ikoreye k'uwo muntu ni urugero rufatika ko nyuma y'ubugingo abizeye Imana bayinambye bakayikomeraho bazambika amakamba y'ubuziraherezo. Hano rero ushaka ikamba ryawe nawe uve mu batwenzi isi, ahubwo ujye mu munyenga w'ijambo ry'Imana n'ubugingo buhoraho. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.